Kera habayeho umugabo n'umugore, bukeye umugore asama inda. Nuko umunsi umwe umugore yegura ikibindi ajya kuvoma, kandi yari akuriwe cyane. Nuko aragenda aravoma amazi, agerageje kwikorera ikibindi, ikibindi kiramunanira kuko cyari cyuzuye cyane. Arangije akirekera hasi, umugore nawe aricara, ategereza ko hari umuntu wagera kuri uwo mugezi kugira ngo aze kumufasha kwikorera icyo kibindi. Arategereza, abura umuntu waza kumukorera, aza kugeza aho arasinzira kubera umunaniro. Nuko aza gukanguka nanone, arebye hirya no hino abona nta muntu uhari. Niko kwivugisha rero aravuga ati: "Icyampa nkabona unyikorera kino kibindi, maze inda ntwite nazayibyaramo umukobwa nkazamumushyingira, nazayibyaramo umuhungu tukazanywana." Nuko inkuba iba yabyumvise kera, iba irakubise, ikubita cya kibindi, iragiterura, irakijyana, igitereka mu rugo rwa wa mugore. Biratinda, wa mugore aza kubyara, ya nda ivukamo umwana w'umukobwa, bamwita Nyiramwiza. Uwo mwana yari mwiza cyane, baramurera arakura, ariko bamurerera mu nzu kuko batinyaga ko inkuba izaza kumutwara. Nuko bishyira kera, umurabyo ukajya uza ugahagarara ku muryango ushaka kugira ngo wa mukobwa nasohoka uzakubite umujyane. Nuko Nyiramwiza aza kuza kubimenya, ababyeyi be barabimuganiriza, barabimubwira. Noneho umurabyo wajya uza, watinda ku muryango, akajya aririmba akawubwira ati: "Erega sinari nakura, yewe mwami wo hejuru, ninkura nzagusanga." Bikomeza bityo, ababyeyi be bakajya bahora bamubuza kujya hanze, bakamwihanangiriza cyane kugira ngo inkuba itazamutwara. Igihe kimwe rero abakobwa bagenzi be baza kujya guca inshinge. Nuko barangije banyura kuri Nyiramwiza, ababyeyi be ntibari bahari. Baramushukashuka, baramubwira bati: "Waje tukajyana guca inshinge." Nyiramwiza arabasubiza ati: "Erega njyewe ababyeyi banjye ntabwo babinkundira, murabizi ko bambuza kujya hanze." Baramubwira bati: "Humura, ngwino tugende, turakurinda, nta kintu na kimwe uri bube, kandi turaza kugaruka amahoro rwose." Nuko Nyiramwiza yumva inama bagenzi be bamugiriye niyo, nibwo gucika ababyeyi be akurikira abo bakobwa. Baragenda, bageze ku gasozi imvura nyinshi iragwa cyane. Imaze kugwa bashakisha ahantu bajya kugama. Bakebutse hirya babona isenga ry'impyisi, biyemeza kuryinjiramo bajya kugamayo. Nuko bagezeyo, wa murabyo uba wabibonye, uraza ushinga ku muryango w'iryo senga ry'impyisi, wanga kuhava. Imvura ihitutse, ba bakobwa batangira gusohokamo umwe umwe. Ugeze ku muryango wese akaririmba agira ati: "Si njye Nyiramwiza useka amasaro agaseseka," maze umurabyo ukamureka agatambuka. Nuko Nyiramwiza aza kwisanga asigayemo wenyine, arangije nawe arasohoka. Ageze ku muryango avuga kimwe nk'abandi bakobwa, ariko akimara kubivuga nuko araseka, amasaro arameneka yuzura hasi. Ako kanya inkuba irakubita, iba iramutwaye. Amaze kugera mu ijuru, inkuba iramutunga, babana igihe kirekire, aza gusama inda, abyara gatatu. Ahetse uwa kane abwira Nkuba ati: "Ndashaka kujya gusura iwacu, ndabakumbuye cyane." Nuko Nkuba irabimwemerera, iramubwira iti: "Nzakururutsa nkugeze hasi." Nuko umukobwa aritegura n'urubyaro rwe, Nkuba irakubita maze iramwururutsa, imuha amatungo arimo n'inka n'ihene n'intama, imuha n'abagaragu bo kumutwaza amaturo n'ibindi byinshi. Nuko Nkuba iramubwira iti: "Uramenye unyure mu nzira y'agatsibanzira, ntunyure mu nzira y'igihogere, naho ubundi wazahura n'umugabo utari njye." Nuko Nkuba amaze gusubira inyuma, wa mugore yinyura mu nzira y'igihogere ngo mbese araba iki. Nuko barakomeza baragenda n'abaja n'abagaragu n'amatungo n'ibyo bari bagendanye byose. Bageze imbere bahura n'igisimba. Cya gisimba kimwaka ibyo yari afite byose, kirabirya, ntihasigara na kimwe. Hasigara we n'abana be gusa, n'abaja cyarabariye. Nuko igisimba kirangije kiramubwira kiti: "Mpeka." Aragiheka maze akagenda ahigimba, ariko. Yabaga ari gucira amarenga b'abana be aho bari bahungiye ngo bajye kubwira basaza be ngo baze bamukize icyo gisimba. Nuko ubwana bwe burarorongotana, ntibwari buzi n'iyo bujya, buragenda bugera kwa nyirabukwe, burasuhuza, burangije bubwibabwira uko ibintu byose byagenze. Hanyuma basaza be bambika imbwa. Nuko bafata amacumu n'imiheto baratabara, baramanuka, umwana umwe arabayobora ajya kubereka aho basize nyina. Nuko baragenda bahageze basanga wa mugore agihetse cya gisimba cyaranze kuva ku mugongo, ariko yari amaze kunanirwa cyane atagishobora gutambuka. Bamugezeho yumvise imirindi yabo n'imbwa zabo, akebutse arareba abona ni abaje kumutabara. Niko guhita afata cya gisimba agiterera hasi. Basaza be baraza bagiteragura amacumu baracyica. Bamaze kucyica bagica amaboko n'amaguru. Nuko ibyo cyari cyariye byose birongera bikivamo. Ba bagaragu barongera baragaruka, inka zirongera ziragaruka, intama zirongera ziragaruka, ibintu byose cyari cyambuye kibaruta birongera biva muri icyo gikoko. Nuko barangije bagita aho ngaho, bafata mushiki wabo n'amatungo n'abagaragu, baramuheka, baramuzamura bamugeza mu rugo. Nuko Nyiramwiza arataha, ageze mu rugo yongera kubonana n'ababyeyi be, yongera kubonana n'abana be, barasuhuzanya, bamara iminsi bamukanda. Nuko aza koroherwa, igihe kiragera asaba ababyeyi be yuko yataha agasubira iwabo. Nuko Nkuba aza kuza kugaruka, aza kuza kumutwara, arongera amutwarana n'abana be. Sinjye wahera.